Yesu ashimwe bavandimwe nshuti z'umusaraba muri iki gitondo nongeye kubasuhuza kandi nejejwe cyane n'uburyo umwuka w'Imana akomeje kuyobora ibi byigisho kandi hirya no hino abana b'Imana bakomeje kunyandikira abandi bakantelefona bambwira ko rwose hari ikijuru riri gukorera mu mitima yabo. Rero ndagira ngo mbabwire bavandimwe ibi byigisho ni ibyigisho bikomeye bisaba ko umwuka w'Imana yaduhishurira. Ushobora kubyumva, ushobora gutsindwa, ariko utagiye ku mavi ngo usenge ntabwo bishobora kugera ku ntego yabyo. Rero rwose ndasaba buri muntu wese arabisobanukiwe, arabatarabisobanukirwa ni karibu no kubaza ibibazo, ni karibu gushima Imana kugira ngo ubuhamya bwawe bufashe abandi. Reka rero Imana ikomeze ikora umurimo wayo. Uyu munsi tugiye kwiga icyigisho gikomeye cyane, ni icyigisho gifite isanganyamatsiko ivuga ngo amajonjora ya nyuma. Amajonjora ya nyuma. Reka dupfukame dusenga Imana. Urakoze Data wa twese, muremye udukunda cyane, turagushimye kubw'urukundo rwawe, wemeye ko tubaho muri iki gihe kandi wadusezeraniye kuzaba uri kumwe natwe nubwo dutataniye mu isi, ariko waduhaye ubu buryo kugira ngo duhurire ku ntebe y'ubuntu tudatinya. Turagushimye ko amasengesho yacu akomeje gusubizwa kandi ukomeje gukora ibitangaza, ukomeje kutwongerera abakizwa. Turagushimye kubw'ubutumwa bwa Mareka wa gatatu waduhaye, uhabwa icyubahiro. Twishyize mu maboko yawe kugira ngo umusaraba w'i Karuvari wongere kwererezwa kandi umucyo w'i Karuvari uhishure ubugoryi bwacu. Reka uyu munsi wongere gukora ibitangaza ku buzima bwacu. Turakubererekeye ngo uhagarikire ijambo ryawe kandi Mwuka Wera arisobanure umuntu wese uri muri uyu mwanya. Turabizi neza ko ibi byigisho abenshi babyumva bari mu nzira bagenda, mu mamodoka yabo, bari mu biro byabo. Ndakwinginze Mwami, uko umuntu wese abyumvise, reka imbaraga ya Mwuka Wera itsinde umutima we, gira ngo twese udutegurire kuzakubona. Twishyize mu maboko yawe ngo dusukire Mwuka Wera ku rugero rushyitse, dusatiriwe n'urugamba rukomeye, tugeze ku kigeragezo giheruka kandi uratuzi, uradusobanukiwe. Mwami, niwe waduhamagaye kandi uradutsindishiriza. Ndakwinginze ngo muri iki kigeragezo giheruka uduhe gutsinda. Twishyize mu maboko yawe, udukomeresha iki cyigisho mu izina rya Yesu. Amen. Bavandimwe nshuti z'umusaraba, muri iki gitondo nanone ndabashuhuje cyane. Ubuntu n'amahoro bituruka kuri Data wa twese bibane namwe. Reka buri wese acishe bugufi umutima we, kuko tugiye kuganira ku cyigisho gikomeye cyane gifite isanganyamatsiko ivuga ngo amajonjora ya nyuma. Mbere yuko twinjira mu cyigisho, reka dusome amagambo ari mu nyandiko zibanze ku ipaje ya 88. Kuri iyi paje ya 88 hari amagambo avuga ngo tugomba kugenzura neza aho ibyiringiro byacu bishingiye, kuko dukwiriye kuzatanga impamvu y'ibyo byiringiro tuyikuye mu byanditswe. Ubu bushukanyi buzaba gikwira kandi bizaba ngombwa ko duhangana nabwo imbonankubone, kandi nituba tutabyiteguye tuzafatwa n'imitego kandi dutsindwe. Ariko nidukora ibyo dushoboye ku ruhande rwacu, tukitegura intambara ituri imbere, Imana izakora uruhande rwayo, kandi ukuboko kwayo gufite ubushobozi bwose kuzaturinda. Bidatinze Imana izohereza abamarayika bose bavuye mu ijuru kugira ngo batabare abantu b'indahemuka kandi babagoteshe uruzitiro, bityo be gushukwa kandi ngo bayobywe n'ibitangaza by'umushukanyi
by'ubushukanyi bwa Satani. Bavandimwe, aya magambo mbere yuko dutangira iki cyigisho ndagira ngo yiteho rwose Mwuka Wera agwe kubyumva. Aravuga ngo tugomba kugenzura neza aho ibyiringiro byacu bishingiye. Shuti yanjye, mbese waba ufite ibyiringiro byo kusanganira umwami? Bibiliya iravuga ngo ufite ibyo byiringiro yiboneza nk'uko uwo aboneye, kuko Imana itazemera icyaha uko kizaba kingana kose ngo cyinjire mu ijuru. Niyo mpamvu muvandimwe, genzura neza ibyiringiro byawe aho bishingiye. Turi mu butumwa buheruka, ni ubutumwa bwa marayika wa gatatu burimo buravugwa mu ijwi rirenga. Muri ubu butumwa ni ngombwa kugenzura ukareba neza niba waratsindishirijwe nk'uko ibyanditswe bivugwa. Ntabwo ubukristo ari ugutwarwa, ntabwo ubukristo ari imihango, ntabwo ubukristo ari ukuba mu itsinda. Ubukristo nuko waba warahuye na Kristo akakubabarira ibyaha, ibyo bintu ukaba ubizi mu mutima wawe utabishidikanya, ukaba ufite ibyiringiro. Nuko waba uzi aho wavuye n'aho ugeze, ukabuzi uburyo ijuru riri kugenda rikuvana ku ntambwe imwe rikujyana ku yindi rihindura imico yawe. Ndagira ngo nkubwire muvandimwe, kugira ngo tuzature mu ijuru biradusaba imico y'abantu bo mu ijuru, kandi kavukire yakiranduye. Twavukiye mu ishuri rya Satani dukurira mu byaha, ku buryo kugira ngo dushyikire ubutungane bigoye Imana cyane. Uretse ko umurimo yatangiye muri twe izawukomeza, kandi mu rukundo rwayo ikomeje gutunganya abantu bose bifuza ubutungane bw'umutima. Muvandimwe, tugomba kugenzura neza aho ibyiringiro byacu bishingiye. Rero turi mu gihe gikomeye cyane, turi mu majonjora ya nyuma. Uramutse wibeshya akantu gatoya, wazabwirwa aya magambo avuga ngo wapimwe mu gipimo ugaragara kudashyitse. Ntabwo ubukristo ari ugutwara, ntabwo ari imirimo wakora ngo uvuge uti rwose nge ndi umubwiriza, uvuge uti nge nkora imirimo yo gufasha abatishoboye. Oya rwose, oya. Hari n'abazanye imihigo babwira Yesu ibitangaza bakoze, abo n'abo mu gihe cye baramubwira tumva n'abadayimoni batwumviye. Yesu yarabashubije ngo umva ntimwishimire ko abadayimoni babumvira, ahubwo mwishimire yuko amazina yanyu yanditse mu gitabo cy'ubugingo. Hari ingingo ikomeye cyane Bibiliya ivuga abantu bazarokoka ibijyanye no kuramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo, n'abana amazina yabo yanditse mu gitabo cy'ubugingo. Genzura neza aho ibyiringiro byawe bishingiye, utabutegereje utegereje umuriro w'inkazi, nyamara uvuga uti rwose ndi mu itsinda, njyewe sinzaramya inyamaswa n'igishushanyo, ukaba ufite ukwiyemeza. Nk'uko Petero yari afite igihe yabwiraga Yesu ngo no muri gereza turajyanamo, umva rwose no mu rupfu turajyanamo, ariko Yesu amwitegereje aramubwira ati Petero ntibishoboka, inkoko itarabika uraba unyihakanye gatatu kutanzi. Nyamara niko byagenze, nta nubwo hari haciyeho iminsi myinshi. Muvandimwe, shuti yanjye, genzura neza aho ibyiringiro byawe bishingiye, kuko tugeze ku kintu gikomeye. Niyo mpamvu Imana yateguye iki cyigisho gifite insanganyamatsiko ivuga ngo amajonjora ya nyuma. Hari amajonjora ya mbere, hari ayandi yakurikiyeho, hari n'amajonjora ya nyuma. Turi buze gutinda kuri iri jambo cyane, ariko mbere yuko twinjira muri icyo cyigisho, genzura aho ibyiringiro byawe bishingiye, kuko dukwiriye kuzatanga impamvu y'ibyo byiringiro tuyikuye mu byanditswe. Muvandimwe, hari igihe uzasabwa gutanga impamvu, uzisobanura ahantu runaka, kandi ugasobanura impamvu uri mu ruhande uhagazemo, kandi ibyo byiringiro byawe ukazabitanga ubikura mu byanditswe. None se shuti yanjye, hari abantu baba bashaka gukurikirana ibyigisho kuri interinete, baba bameze nk'abafana b'umupira
kubwira bafana babwiriza runaka ugasanga umubwiriza runaka yabwiriza we bakumva ntibamwiyumvisemo ariko ndi yabwiriza aho bakavuga tubwa ruyu ndatega matwi ugasanga umuntu arayijoro ari kuri telefone ateza amatwi kibwiriza ndajya nkubwira ngo ibyo bintu ni byiza ariko ndagira ngo nge nkubwire muri iki gitondo tangira ibihe byo kubana n'Imana utangira ibihe byo gusenga utangira ibintu byo kwiga ijambo ry'Imana uri wenyine wigishwe n'ijuru si byiza gushimishwa no guhora ushaka kuryakira binyuze mu wundi muntu aya magambo rekanya gusomere ari mu wifuzwa ibihe byose muvandimwe ndagira ngo uhuguke muri iki gitondo tugiye kwiga ibintu bikomeye cyane mu wifuzwa ibihe byose ku ipaje ya 325 iki cyigisho bamwe bagiye bansaba ngo nyemvuga n'ibyigisho uko bafite ibitabo bitandukanye ni cyigisho cya 41 hari amagambo avuga ngo nkuko imibereho yacu itunzwe n'ibyo kurya niko n'imibereho yacu y'iby'umwuka ibeshwaho n'ijambo ry'Imana buri muntu wese agomba kwakira ku nyungu ze ubugingo bubonerwa mu ijambo ry'Imana nk'uko umuntu agomba kurya ku giti cye ngabeho ni nako tugomba kwakira iryo jambo buri muntu ku giti cye si byiza gushimishwa no kuryakira binyujijwe mu wundi muntu dukwiriye kwiga Bibiliya twitonze dusaba Imana ubufasha bwa Mwuka Wera kugira ngo dushobore gusobanukirwa n'iryo jambo dukwiriye gutoranya isomo rimwe maze tukaritekerezaho twitonze kugira ngo tubonemo icyo Imana yatubikiyemo dukwiriye kubitekerezaho kugeza ubwo igitekerezo kiririmo tucyumva neza ngo tumenye icyo Imana ivuga muvandimwe shuti yanjye tugomba kugenzura neza ibyiringiro byacu bishingiye kuko dukwiriye kuzatanga impamvu y'ibyo byiringiro tuyikuye mu byanditswe ndajya nkubwire muvandimwe kumva ibi ngibi ni byiza ariko nudakanguka mu mutima ngo ufate ibihe byo gusenga no kwiga ijambo ry'Imana uzaba umeze nk'umuntu wandika hejuru y'amazi iyo nyandiko ntabwo wayihasanga ariko igihe usabanye n'Imana ikakwigisha isomo ikaganiriza umutima wawe byiharatura mu bwenge kandi ibyo bintu bikazaba byagufasha gusobanura impamvu z'ibyiringiro byawe ukwiriye kuba ufitanye umushyikirano n'Imana uhamye ukwiriye kuba uri inshuti y'Imana ukwiriye kuba ufite ubuhamya bwuzuye bwa buri munsi ukaba ufite ubuhamya bw'icyo Imana yagukoreye bw'ibyo Imana yakubwiye muvandimwe niba udafite ibihe byo kubana n'Imana kuzahagarara mu gihe kiri hano imbere bizakugora ntabwo uzabasha gusobanura neza uruhande uhagazemo benshi bazatembanwa n'umuraba benshi bazamera nk'aho bari bakurikiye abandi ndagira ngo nkubwire ngo nuhagarara ku rufatiro rw'ibyanditswe nubwo bagenzi bawe bose bagwa nubwo nababwiriza bakubwirije bagwa nubwo ibigeragezo byatembana benshi uzakomeza umunambeho kuko ibyiringiro byawe bishingiye mu byanditswe ntabwo bishingiye ku muntu muvandimwe mbere yuko nigisha iki cyigisho ndagira ngo aya magambo akibanziriza ubanza uyumve hari indi ngingo bavuzemo hano ubu bushukanyi buzaba gikwira kandi bizaba ngombwa ko duhangana nabwo imbona nkubone ubushukanyi bwaraje ntabwo ari ibintu dutegereje ubushukanyi bwaraje maze iminsi misobanura muri ibi byigisho hari benshi bakurikiye abapastoro ba hari benshi bakurikiye iby'ababwiriza babo bababwiye abantu banga gukurikira Yesu abantu banga kujya mu byanditswe niyo mpamvu hariho ubushukanyi kandi benshi bakaba bari gushukwa niyo mpamvu abantu bari mu buyobe nuko bagenda batara makuru bumvanya abandi mu by'ukuri ibyiringiro byabo bitari mu byanditswe ndagira ngo nkubwire muvandimwe ibi bintu ndimo nkubwira nanjye ndabizi neza ndumuvuga butumwa hari uko Imana yampamagaye hari nuko yabintegetse kubikora
hari igihe maze muri uyu murimo kandi Imana ikomeje kunzamura kugira ngo mburire isi ariko nange ndajya nkubwira ngo ntunyiringire kuko ndi umuntu ndi kurwana urugamba rwanje ku giti cyanjye ndetse n'umufasha wanjye ni kakwiriye kururwana n'abana niko bakwiriye kururwana amagara yaterewe hejuru kandi amagara yaterewe hejuru mwasamaye n'undi agasamaye shuti yanjye wuneza amatwi ukwiriye kuba ufite ibyiringiro byawe nta wundi mubisangiye ukaba ubihagazeho kandi ukaba wiboneza nk'uko Kristo aboneye kuko nta kimana izemera kitari ubutungane bw'umutima. Turi mu gihe cy'ubushukanyi, turi mu gihe cy'ishungura, ikigomba kunyeganyezwa kigomba kunyeganyezwa, turi mu majonjora ya nyuma, ukwiriye kuba ufite aho uhagaze muvandimwe, niyo mpamvu y'inyandiko nayitinzeho, reka dukomeze dusome wumve. Kandi nituba tutabyiteguye, tuzafatwa n'imitego kandi dutsindwe, ariko nidukora ibyo dushoboye ku ruhande rwacu. Tukitegura intambara ituri imbere Imana izakora uruhare rwayo kandi ukuboko kwayo gufite ubushobozi bwose kuzaturinda bidatinze Imana izohereza abamarayika bose bavuye mu ijuru kugira ngo batabare abantu b'indahemuka babagotesha uruzitiro bityo be gushukwa kandi ngo bayobywe n'ibitangaza by'ubushukanyi bwa Satani. Muvandimwe, aya magambo Imana igufashe kuyumva. Turi mfite icyigisho gifite isanganyamatsiko ivuga ngo amajonjora ya nyuma. None se amajonjora ya mbere yo yabaye ayahe? Tugiye gutinda ku itorero ryo mu minsi y'imperuka, itorero ry'abadivantiste b'umunsi wa karindwi. Niba hari ikintu abadivantiste b'umunsi wa karindwi batumvise neza, ni ikintu cyitwa ishungura, kandi icyo kintu kirakomeye ku ngingo zose zigize iyobokamana. Ishungura rirakomeye, sinabona uko ndisobanura. Abadivantiste mwitangira ry'urugendo rwabo ni itorero ry'Imana kandi gahunda yaryo ubuyobozi bwaryo ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi byose byaturutse kuma. Ariko muri uru rugendo rwaryo Imana yavuze uburyo rizasoza ari nacyo kintu Satani yahisha amaso y'abantu benshi umusozo w'iri torero. Uwo musozo rero ni uwuhe? Uwo musozo nta wundi ni ishungura. Umuja w'Imana waravuga ngo je nabonye ishungura, akavuga n'impamvu iryo shungura ryaje. Reka iyo mpamvu tuyisome. Mu by'ukuri muzajya mwumva amagambo agenda agarukirana ahari wumvise mu bindi byigisho byatambutse mu byo nagiye shyira kuri YouTube. Ariko ndajya nkubwire ngo ingingo yose uzumva igarutse izagarukana imbaraga zindi zishya. Ntuzavuge ngo ibi narabyumvise mu kindi gihe kuko hari impamvu Imana ibi bigaruye. Iyi ngingo rero yitwa ishungura ku itorero ry'abadivantiste ni ingingo ikomeye, ni ingingo ikakaye icyama umuntu wese akumva uburemere bwayo. Iyi ni ingingo umuja w'Imana yeretswe itorero mu musozo waryo risoreza ku ngingo yitwa ishungura, maze ayivuga muri aya magambo ngiye gusoma kugira ngo wumve amajonjora ya mbere mu itorero ry'abadivantiste b'umunsi wa karindwi. Dore ni ryo torero ry'Imana, nicyo kigega gifite ubutunzi, gifite ibyo kurya, kigomba kugaburira isi yishwe n'inzara. Kandi koko Imana yagiye irikoresha uko ibihe byagiye bihinduka. Ariko ndajya nkubwire ngo tugeze ku ngingo yitwa ishungura havuka ikibazo gikomeye, ku buryo icyo kibazo cyanyeganyeje benshi, cyashyize benshi mu rujijo bitewe n'impamvu ngiye kugusomera mu gitabo cyitwa Inyandiko z'Ibanze ku ngingo n'ubundi yitwa ishungura. Kuri iyi ngingo reka manze some ingingo ya kane ku ipaje ya 204. Ingingo yitwa ishungura, haranditse ngo nabajije ubusobanuro bw'ishungura nari nabonye, maze nerekwa ko ryatewe n'ubuhamya budakebakeba buturuka ku nama umuhamya nyakuri yahaye abanyara Odokiya.
ubu buhamya buzagira icyo buhindura ku mutima w'uzabwakira, kandi buzamutera kwerereza ukuri no kugushyira ku mugaragaro. Bamwe ntibazatanga ubu buhamya bwahuranije, bazahagurukira kuburwanya, kandi iki nicyo kizatera ishungura mu bwoko bw'Imana. Hari ubuhamya budakebakeba, hari ubutumwa Imana yohereje itorero ry'Abadivantiste, itorero ribayeho mu gihe cya karindwi, igihe cyagereranijwe na Laodikiya. Ubu buhamya ndagira ngo ngubwire muvandimwe, Imana yitegereje itorero ryayo muri iki gihe cya karindwi. Imana yarababaye cyane, ariko kuko narindi torero nta kindi gihe cya munani, narindi torero rya munani, Imana iragoragoza iryoherereza ubu butumwa bwitwa inama y'umugabo wo guhamya. Ngiki kintu cyazanye ishungura, ngiki kintu cyateye inyeganyega, n'ubutumwa Imana yohereje itorero ryayo. Bamwe barabwanga, abandi barabwemera. None se ubu butumwa ni ubuhe? Turagaruka muri Bibiliya maze turebe iri torero neza icyo Imana yarivuzeho. Ndasaba Imana kugira ngo rwose uhuguke cyane, ibintu byumve neza. Nubwo bamwe babavuga ngo ndumva ari ibisanzwe, ariko ndajya nkubwire ngo muvandimwe ntibisanzwe. Turasoma mu Byahishuwe igice cya gatatu, murongo wa 14, urwandiko rwandikiwe Laodikiya. Iyi Laodikiya ivugwa aha ni abandi, ni itorero ryo mu minsi y'imperuka, itorero ry'Abadivantisite b'umunsi wa karindwi. Haranditse ngo: uwiyita Mena, umugabo wo guhamya kandi ukiranuka w'ukuri, inkomoko y'iby'Imana yaremye, aravuga aya magambo ati: nzi imirimo yawe yuko udakonje kandi ntubire. Yesu arakuzi, aho igihugu waba urimo cyari cyo cyose. Yesu arakuzi, azi urugo utuyemo, azi amazina y'abarurimo. Yesu arakuzi, aravuga ngo nzi imirimo yawe yuko udakonje kandi ntubire. Ikintu yabonye kuri iri torero nta kindi ni uko rifite ikintu cyitwa imbera byombi. Ntirikonje kandi ntiribize, ni imbera byombi. Ku ruhande rumwe ni abapagani, ku rundi ni abakristo. Bavangavanga ubukristo n'ubupagani. Ngibi ibintu byateye Imana isesemi, ku buryo Imana yavuze ngo kukurakaza uyazi, ngiye kukuruka. Ubukristo buvanze n'ubupagani, Imana ibwanga urunuka. Ubu bukristo buteye isesemi, kuba umukristo ku isabato mu mibyizi ukaba umupagani, kuba umukristo mu rusengero cyangwa se mu itsinda, ariko mu buzima busanzwe ufite iminzani ibeshya, urariganya, ufite ishyari, ufite umujinya, uri umuhehesi. Isabato itangira ugitetse, uhamagaza abana ibitutsi, ku isabato ugatora ibitabo, uri umubwiriza, ubwiriza ngo ubutumwa bwiza, urarya inyama, uranywa amata, uraheheta, ufite inzangano, ufite kwishyira hejuru, nakwicisha bugu. Ndagira ngo nkubwire muvandimwe, ikintu cyitwa ubupagani nubwo Satani agenda gihisha, Imana yanga urunuka. Ubukristo buvanze n'ubupagani. Niba ushaka kujya mu ijuru, bumukristo, Kristo abe mu bugingo bwawe, use na Kristo. Niba uri umupagani, bumupagani, ureke kwihisha mu itsinda, ureke kwihisha mu idini runaka, ureke kwigaragaza mu makote, mu makaruvate ngo uri umubwiriza, uri umuhehesi, ufite inzangano, ufite ishyari. Ndagira ngo nkubwire muvandimwe, amategeko y'Imana niba adahamanya n'imico yawe, ntabwo ushobora kuzahagara muri iki gihe gikomeye. Ngiki kintu cyateye Imana isesemi, maze kugira ngo ubukristo Imana ibuvangure, yohereza iri torero ubutumwa bwagombaga kuryambika gukiranuka kwa Kristo, biboneka gusa igihe umuntu atsindishirijwe ndetse n'izahabu yatunganijwe mu ruganda, umuntu agahabwa imico y'Imana, umuntu akaba atunganiye Imana rwose. Ariko aho kugira ngo bakire ubu butumwa, ahubwo ngo baravuga bati: ndi umukire, ndatunze, ndatunganiwe, ntacyo nkennye, ndi umudive, nkomeza amategeko, ntabwo niba sindoga, sisambana, ndi umukuru w'itorero, ndi muri korari, ndi umudiyakoni. Shuti yanjye, ndagira ngo nkubwire, ubukristo ntabwo ari amagambo, ubukristo si idini.
Ubukristo si ubuyobozi, ubukristo si ukubwiriza, ubukristo ni ugusana Kristo mu mico, mu magambo, mu mibereho, ni ukuba Kristo atuye mu mutima wawe, ni ukuba ufite imico nk'iya Kristo. Nibyo mu Bafilipi Pawulo yanditse, Abafilipi 2:5, mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Uyu mutima utawufite, urafite umutima wa kamere, amaherezo yawe ni ukurimbuka. Muri iki gitondo muvandimwe, ndagira ngo wumve ikintu. Abadivantiste bapfuye nta handi hantu gishingiye, bapfuye ikintu cyitwa ubutumwa bwo gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera. Imana ikimara kugohereza iri torero ubu butumwa mu itangira ryaryo mu 1888 binyuze mu bayobozi b'itorero, ubutumwa bwaranzwe wa Goneri Jonas ndetse na Erina Wayiti, bakomeza guhanyanyaza ariko biranga itorero rijya mu mwijima. Ariko kuko Imana ari urukundo, Imana ikomeza kuryihanganira, ikomeza kubyongera andi mahirwe, bongera kubona andi mahirwe. Ubutumwa bwarongeye buragaruka butugeraho n'ubundi binyura mu nteko nkuru rusange. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo ntago byabujije bamwe gukomeza kubyanga. Rero ndagira ngo nkubwire muvandimwe, muri iki gihe cyacu dufite umugisha ukomeye cyane. Dufite ababwemeye baranabwakira, dufite n'ababwanze baranaburwanya. Ngiki kintu cyateye ishungura mu bwoko bw'Imana, igihe ibi bintu byabaga Imana igakomeza kubona mu itorero ryayo ubutumwa bukomeze kwangwa, kandi nibwo bugomba gutuma abantu bahagarara ku rugamba ruheruka. Nibwo bugomba gutuma itorero ryinjira mu karengane gashingiye ku nyamaswa n'igishushanyo cyayo rikanesha. Ariko ubu butumwa bumaze kwangwa, bukangwa n'abayobozi, bukangwa n'abizera bamwe, bukakirwa n'abantu bake, Imana nayo ikabona ko twageze ku musozo mu karengane gakomeye. Hari iki Imana yakoze ari nacyo cyitwa amajonjora ya mbere. Ngiye gusoma muri iki gitabo cyitwa Inyandiko z'Ibanze. Narabisomye n'ubundi ndongera mbisubiremo ku ipaje ya 75 kwitegura ura imperuka. Umuja w'Imana aravuga ngo ubwo narinda hitwa Suego ho muri New York kuwa 7/1850, Uwiteka yanyeretse ko hari umurimo ukomeye ugomba gukorerwa ubwoko bwe mbere yuko buhagarara ku rugamba ku munsi w'Uwiteka. Mbere yuko ubwoko bw'Imana buhagarara ku rugamba, Uwiteka yararebye abona ibintu biravanze, bamwe bemeye ubutumwa abandi barabwanga. Uwiteka aravuga ati mbese barahagarara ku rugamba bose, bamwe barakiriye imbabazi z'Imana abandi barazanze, babyawe n'umwuka abandi ni abanyamubiri. None se kugira ngo bahahagarare ndabigenza nte? Reka wumve ikintu yabonye. Neretswe abantu bavuga ko ari abadivantiste, nyamara bakaba batemera ukuri kuvugwa muri iki gihe. Nabonye bacitsemo ibice, kandi ukuboko k'Uwiteka kwari hagati muri bo ngo kubagabanye kandi kubatatanye muri iki gihe cyo guteranirizwa hamwe. Muvandimwe, iyi nyandiko sinyikomeza, nayisomye kenshi. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo ibyabaye byakozwe n'Uwiteka. Ijonjora rya mbere yarambuye ukuboko ikurambura ku itorero ryayo abadivantiste b'umunsi wa 7, maze bacikama ibice ngo kandi ukuboko k'Uwiteka kwari hagati muri bo ngo kubagabanye kandi kubatatanye. Impande ebyiri ziraboneka zikozwe n'Uwiteka. Ishungura riratangira ritewe n'inama y'umugabo wo guhamya. Bavandimwe, ndagira ngo mbabwire ngo ibi bintu mbabwira ukwiriye kuba wisobanukiwe neza, ukaba ufite uruhande uhagazemo. Niba utaratsindishirijwe, turi mu irangira ry'imbabazi kandi turi mu ijonjora ry'uko abameze nkawe bashobora gukurwa mu murongo, kandi nanone hari amajonjora ya nyuma. Ibi bintu kuri iri shungura ndagira ngo bavandimwe muryiteho, rirakomeye cyane kandi ndibuze kuritindaho cyane. Reka dufate iki gitabo cy'ibyaduka byo mu minsi y'imperuka, dukomeze dusesangure neza iby'iri shungura. Muvandimwe, rirakomeye kandi dufite igihe gito. Nakomeza nkabwiriza kugira ngo ahari nawe ubyumve, ahari nawe ufate imyanzuro, ahari nawe ureba ibyiringiro byawe bishingiye, kuko ikigomba kunyeganyezwa kizanyeganyezwa. Reka dusome
Kukajingo ka 619, akajingo ka 319. Ibi bihamya ngiye gusoma niyungikanya, ndajya ngusaba uhuguke, ibi bihamya ubyumve, kuko buri muntu wese biramureba. Waba uri mu itsinda, waba ujya mu rusengero, waba uri mu rujijo, waba udafite aho uhagaze, buri muntu wese, ubu butumwa ni ubutumwa buheruka, ni ubutumwa bw'ijwi rirenga, ni ubutumwa bwinjira mu ngoro z'abami, ni ubutumwa abaperezida bateze amatwi, ni ubutumwa n'inyamaswa iteze amatwi, ni ubutumwa amadini yose yumva, ni ubutumwa tutagomba guceceka, ni ubutumwa burimo bushyira ibyaha bya Babuloni ku mugaragaro, ni ubutumwa burimo bukangura abagabo n'abagore kugira ngo bahagarare kuri uru rugamba, kuko tugiye kwinjira ahantu hakomeye. Kuri aya majonjora ya nyuma, umva amagambo yanditse ku gihamya cya 319. Turi mu gihe cy'ishungura, aho buri kintu cyose gishobora kunyeganyezwa kizanyeganyezwa. Uwiteka ntazababarira abazi ukuri niba batumviye amategeko ye mu magambo no mu bikorwa. Ntabwo Uwiteka azaba babarira abantu bazukuri niba batumviye Uwiteka, haba mu magambo ndetse no mu bikorwa. Muvandimwe, fata igitabo cyo kwitegura kaga heruka. Nakubwiye ngo fite iminota mike cyane, ariko ndashaka kwihuta kugira ngo iki cyigisho kize kugera ku musozo. Reka twumve, turi mu majonjora ya nyuma, ikisanganyamatsiko ivuga ku ipaji ya 60 haranditse ngo: Ubimana iracisha ubwoko bwayo mukayunguruzo. Ni ku ipaji ya 60 ku masubi yo hasi ahanditse ubusesenguro. Ubimana iracisha ubwoko bwayo mukayunguruzo, iragerageza imigambi n'ibyifuzo byabo. Abenshi bazasanga bameze nk'ibyatsi bidafite impeke bitagira umumaro. Satani yatumanukiye afite imbaraga nyinshi, akoresha ubushukanyi bwose kugira ngo azimye azimize abayoba. Ushobora kudohoka wese azadohoka. Abadashobora kudohoka nibo bonyine bazahagarara badatsinzwe. Ubimana iracisha itorero ryayo mukayunguruzo, irashaka ko ribiryera kandi rigatungana. Imana irimwe yacisha itorero ryayo mukayunguruzo. None se winyujije ibintu mukayunguruzo, mbese imyanda n'imbuto nziza urangira ukabivanga? Hari abantu baba bavuga ngo ubwo butumwa muzaze mubutubwirire mu rusengero. Hari abantu baba bavuga ngo Yesu azaza dusanga mu rusengero, bibumbiye hamwe n'inzoga y'itende, ntabwo basobanukiwe umusozo w'iri torero. Umusozo w'iri torero ni ishungura n'akayunguruzo. Imana izanyuza itorero ryayo mukayunguruzo. None se uburiri hehe? Kamanu batumva, kamanu batareba, kamatwari mu rupfu atumva, abantu ko bagiye igihe no mu ndeba, ko tuburu ko twabivuga, tuburu ko twababurira, abantu bagiye baseka, abantu bajya kwiyahura baseka, ntabwo abantu bumva. Shuti muvandimwe, wowe ntabwo ubona kitoro riri mu kayunguruzo. Nyamara hari amagambo ngiye gukomeza soma, ndagira ngo wumve. Na ushobora. Ubimana iracisha itorero ryayo mukayunguruzo, irashaka ko ribiryera kandi rigatungana. Ntabwo Imana izishyira itorero ryanduye rizaba ryera. Niyo mpamvu ikibi cyose kizarivamo. Imana izarinyuza ahantu hakomeye mu butayu ryarahageze, rigiye kujya no mu bihanamanga no mu magereza ndetse no mu rupfu, ariko rizavaho hantu ryera, iritumbagira iki kirere ryera. Inyamaswa izagerageza ikora ibishoboka byose, ariko itorero ry'Imana rizasohoka muri uru rugamba ryera. None si iryo torero ninde? Ni wowe nanjye. Iyo bavuga bera, ni wowe nanjye. Icyanduye cyose kigomba kuva mu murongo. Turi mu majonjora ya nyuma, hari amagambo avuga ngo nta ushobora gusoma mu mutima. Imana izi uburyo bwo kurindira ubwoko bwayo mu butungane. Marayika aguruka aringanije ijuru, yashyiraga ikimenyetso cya Kristo mu biganza byinshi.
ubwo umugaba w'ingabo ukomeye yaranguruga ijwi rirenga ati mwegeranye imirongo yanyu abakomeza amategeko y'Imana bose kandi bakagira guhamya kwa Yesu ubu nibaje mu ruhande rw'Imana nange nzabakira nzababera so namwe muzambera abahungu n'abakobwa aka bose nibatabarane n'uwiteka bavandimwe shuti zanje muri iki gitondo ndagira ngo dukomeze turebe iyi ngingo turi mu majonjora ya nyuma ikigomba kunyeganyezwa cyose kizanyeganyezwa nta bandi bari kuvugwa ni wowe nanjye ndagira ngo ubwire muvandimwe ushobora kuba utashunguwe kugishushanyo cy'inyamaswa ubu ngubu ukavuga uti ndi mu matsinda ntabwo nasubira no mu rusengero ariko niba udatandukanye n'ikitwa icyaha mu bugingo bwawe ugiye kuva mu murongo shuti yanjye ukwiriye kumva ibihamya ngiye gusoma igihamya cya 649 iki gihamya cya 649 hari amagambo avuga ngo vuba aha cyane ubwoko bw'Imana bugiye gupimwa n'ibigeragezo bikarishye cyane kandi umubare munini wabatugaragarira nk'abanyakuri bazigaragaza bameze nk'inkamba muvandimwe ushobora kuba uri mu itsinda ukaba ugaragara nk'umunyakuri ariko vuba aha cyane tugiye kwinjira mu bigeragezo bikarishye ku buryo abo bantu bagaragaraga nk'abanyakuri bagiye kugaragara bameze nk'inkamba shuti yanjye ukwiriye kwita cyane ku ngingo nakomeje kuvuga yatuma rwose uba umuntu utunganiye Imana yatuma uzahagarara kuri uru rugamba udatsinzwe turakomeza dusome ingingo ya 627 nakubwiye ngo ibi bihamya ubyiteho cyane haranditse ngo mugi ibigeragezo biri kwiyongera ahadukikije ibintu muvandimwe ndagira ngo ubyumve wumve uburyo no mwitsinda amajonjora ya nyuma ari hari mwabera kandi ayo majonjora azakomeza no mu kigeragezo giheruka turi mu majonjora ya nyuma ubishungura ryarashunguye mu nsengero ndetse imigabane ibiri yarabonetse bamwe bari mu matsinda abandi bari mu nsengero abari mu matsinda rero badashikamye ku rutare niba Imana igenda ivana misubiza mu nsengero ariko ndagira ngo mbabwire ngo no mu matsinda Satani azaharema ibintu bimeze nk'amadini ku buryo uzajya ubona itsinda ritajya mu rusengero ariko rifite imiterere y'amadini rifite ubuyobozi rifite imihango rifite ibintu abayobozi baryo baribwiye ku buryo buri mwizera wese yabiyobotse ariko ndagira ngo mubwire ngo muri iri jwi rirenga rya Mareka wa gatatu naho ndi muyobozi ni Kristo Kristo niwe wiyoboreye itorero kandi muvandimwe ndagira ngo mubwire ngo na Bibiliya yaravuze ngo abo bantu batandujwe n'abagore nta kindi kibaranga ngo nabakurikira umwana w'intama hajya hose kuri iki gihamya cya 627 mu gihe ibigeragezo biri kwiyongera hadukikije nika amacakubiri n'ubumwe bizigaragariza icyarimwe hagati muri twe aha mu matsinda ndagira ngo mbabwire ngo uko ibigeragezo biri turi kugenda tubyegera nika amacakubiri n'ubumwe bigomba kwigaragaza akaboneka itorero ry'abantu bafite ubumwe bwuzuye akaboneka n'abandi bitandukanya n'abandi bitewe n'impamvu runaka turaza kubigeraho ndagira ngo ibi ngibi ubyumve bamwe ubu biteguye gufata intwaro z'intambara ku munsi wa kaga nyakuri bazagaragaza ko batigeze bubaka ku rutare rutajegajega bazire kurira mu bishuko abakiriye umucyo ukomeye n'amahirwe y'agaciro ariko nibagira icyo bibamarira
bazatuvamo bashingiye ku nzitwazo runaka. Babonye umucyo, basobanukiwe igishushanyo cy'inyamaswa, ariko ntibigeze bahindurwa, ntibahawe mwuka wera ku rugero rw'imvura y'umuhindo n'iyitumba, ntibigeze bashikama. Abo bantu ngo bazatuvamo, kandi ngo bizaba bitewe n'impamvu runaka. Muvandimwe, wowe usuzume umutima wawe, wireba ku bandi, kuko ni wowe ubwirwa. Ndagira ngo ubwire ngo kugira ngo tuzatumbagire iki kirere, ubone dukuye amaguru kuri ubu butaka, kuri uyu mubumbe, dutangire urugendo rw'iminsi irindwi, tuzamuka iki kirere nta mababa. Turasabwa imbaraga ndenga kamere, turasabwa ko ijuru ryatura muri twe, turasabwa ko twaba mu isi tutaraba isi, turasabwa gukura ibitekerezo hano ku isi, Imana ikaturema bundi bushya, tukaba nk'aho n'ubundi turi mu ijuru kandi turi hano ku isi. Iyo mibereho ndayikwifuriza, kandi kuyibamo birashoboka. Reka dusome igihamya cya 643. Muvandimwe wanjye, Imana igufashe, igwe gufata umwanzuro, kuko ishungura ryakaze. Buri muntu wese utumva neza ibi bintu ndi kuvuga, agiye kuva mu murongo byanze bikunze, kandi ibi bintu bigomba gukorwa mbere yuko dimanshi itangazwa. Kuri iki gihamya cya 643 haranditse ngo igikorwa gikomeye cyegereje, igikorwa gikomeye cyegereje, ishyirwaho ry'amategeko ahatira abantu kuruhuka icyumweru dimanshi kizakuramo abo Uwiteka atatoranije, kandi azaba afite umurimo ukorwa n'abakozi baboneye bukuri, bejejwe, bateguriwe gusukirwa imvura y'itumba ngo mbere yuko dimanshe itugeraho neza. Uwiteka ngazakuramo abantu atatoranije. Muvandimwe, reba niba waratoranijwe, kuko abahamagawe abatowe ni benshi, ariko abatoranijwe ni bake. Reba niba wambaye umwambaro w'ubukwe kandi ukaba wera. Reba niba ufite ibyangombwa byo kwinjira mu ijuru. Mu gihe nkomeje gusesangura iyi ngingo ikomeye, tugiye kureba abantu bazagaragara bashikamye, abantu bazagaragara batunganiye Imana, abantu batazakurwamo n'ishungura. Uko umuja w'Imana yabavuze mu cyigisho cyitwa Ishungura mu gitabo cy'inyandiko zibanze, reka abangaba tubasome, kandi wisuzume urebe niba koko waba uhamanya n'imibereho yabo, kuko turi mu isaha ikomeye. Ishungura ku ipaji ya 204. Ndatangira amagambo noneho neza. Haranditse ngo nabonye bamwe bafite ukwizera gushikamye, kandi batakabaniha binginga Imana. Nabonye bamwe, ntabwo ari bose. Ubwo ni mu cyigisho cyitwa Ishungura. Nabonye bamwe bafite kwizera gushikamye. None se we muri aba yabonye urimo? Ufite kwizera gushikamye. Kurashikamye ku buryo kuzakomeza gushikama n'igihe uzaba wambuwe imitungo yawe yose. Kurashikamye ku buryo uzakomeza gushikama n'igihe imodoka yawe izaba yaparitswe, utemerewe kugura no kugurisha ngo ujye gushyira amavuta mu modoka. Kurashikamye n'igihe uzaba wicwa n'inzara, abana bawe bagwa mu maboko yawe, uri mu ishyamba utitirirayo imbeho, imvura, kandi urimo urahigwa. Kwizera kwawe kurashikamye. Kurashikamye n'igihe bazaba bakurubana mu magereza. Kurashikamye bavandimwe, kurashikamye ku buryo wahagarara mu isoko ibi bintu ukabivuga, ugahamya umwami Yesu udafite ubwoba. Nyamara umuja w'Imana aravuga ngo nabonye bamwe bafite kwizera gushikamye, kandi batakagabaniha binginga Imana. None si imibereho yawe imeze itya? Amasengesho yawe ashikamye atya? Mbese uyu ujya imbere y'Imana ugatakira Imana? Mbese uyu ujya imbere y'Imana ukanihira Imana? Ngo yababonye baniha batakishwa n'ibikoreshwa mu isi,
bikaba nihisha bikabatakisha. Imana yarakomeje arandika aravuga ngo mu maso habo hasaga n'ahatentebutse, kandi hagaragazaga agahinda gakomeye katurukaga ku ntambara bari bafite mu mutima. Mu maso habo harangwaga gushikama no kumaramaza, kandi bitonyanga binini by'ibyuya byatembaga biva mu ruhanga rwabo. Noneho mu maso habo harabagiranaga ibimenyetso byerekana ko bemewe n'Imana. Maze noneho yando ririmo kumaramaza no gushikama ikongera kubagaragaraho. Muri ibi bihe by'ishungura aba bantu bagomba kuboneka muri iki gihe nyine. Niba aba bantu badashikamye gutya, kandi kigomba kunyeganyezwa kizanyeganyezwa. Niba udashikamye uzatembanywa n'ishungura, kandi ntabwo uzagaruka mu murongo, kuko abavamo bagomba guhita basimburwa n'abandi. Ibi ngibi ndaza kubigusomera mu gihamya cya 357. Reka dukomeze dusome. Yakomeje kubona iri shungura ngo abadayimoni barabazengurutse babagotesha umwijima kugira ngo bababuze kureba Yesu. Muri iri shungura n'abadayimoni bongereye imbaraga, Satani yongereye imbaraga, ari kugota bera, ari kugota basenga, ari kugota bari mu matsinda abagotesheje umwijima. Ariko abana b'Imana bakomeje kuniha, bakomeje gusenga ubudasiba. Ngiki kintu kizatuma tudashungurwa? Satani n'abadayimoni babagotesheje umwijima kugira ngo bababuze kureba Yesu, maze amaso bayahanga umwijima warubagose, bityo bitume bareka kwiringira Imana kandi bayivovotere. Satani arimo arakora uwo murimo kugira ngo abantu bareke kwiringira Imana, abantu bivovotere Imana. Ariko ndagira ngo wumveho umutekano wacu uri. Haranditse ngo umutekano wabo rukumbi wari ushingiye kugukomeza gutumbira mu ijuru. Ngaha umutekano wacu uri muri iri shungura. Niba udafite uyu mutekano, iri shungura rizagutembana. Umutekano wacu ni ugukomeza gutumbira ijuru. Abatumbiriye mu ijuru abo nibo batazashungurwa. Abanambye ku Mana, abiga ibyanditswe byera buri munsi, abantu basenga, abantu bitandukanya n'icyaha, abantu bari maso. Reka turebe uyu mutekano. Ngo umutekano wabo rukumbi wari ushingiye kugukomeza gutumbira ijuru. Abamarayika b'Imana bahawe inshingano zo kwita ku bwoko bwayo, kandi ubwo umwuka uhumanya uturutse ku badayimoni watumurirwaga kuri bo bari batumbiriye mu ijuru. Abamarayika b'Imana nabo bakomezaga kuzunguriza amababa yabo hejuru yabo bantu kugira ngo birukane wa mwijima wicura burindi. Tumbira mu ijuru muvandimwe, niwe ubutabazi buri. Abamarayika bo mu ijuru nabo baraza bakaturwanaho, ariko abadatumbiriye mu ijuru ntabwo bashobora kubona ubu butabazi. Niba utumbiriye mu isi ukaba uri mu mishinga yo mu isi, utumbiriye ubucuruzi, utumbiriye ubutunzi, utumbiriye ubuhinzi, utumbiriye imirimo ya leta, imishahara muhabwa, abantu barareba ubukire bwabo bakareba ibiteye isoni, ibintu bigiye guta agaciro, isi yageze ku musozo. Muvandimwe tumbira mu ijuru, turi mu ishungura rikomeye. Nta muntu n'umwe uzarokoka ishungura keretse atumbiriye mu ijuru. Ngubwo abandi basengaga bakomezaga gutakamba babikuye ku mutima inshuro nyinshi, imirasire y'umucyo iturutse kuri Yesu warabamurikiraga kugira ngo ukomeze imitima yabo kandi umurikire mu maso yabo. Nabonye ko hari bamwe batigeze bagira uruhare muri uyu murimo wo kurira no gutakamba. Bari bigize banibindeba kandi ntacyo bitayeho. Mbega gahinda! Umuja w'Imana yabonye abana b'Imana bari batumbiriye ijuru, ariko ngabona abandi ngo bari banibindeba ntacyo bitayeho. Reka dukomeze dusome mwumve bavandimwe, ibi bintu biteye agahinda.
aravuga ngo nabonye ko hari bamwe batigeze bagira uruhare muri uyu murimo wo kurira no gutakamba. Bari bigize abantu bindeba kandi ntacyo bitayeho, ntibakumiraga umwijima warubagose. Muvandimwe, mbese waba uri muri abantu binde? Waba amasengesho yawe ya buri munsi anyurwamo? Umushyikirano wawe n'Imana waba ari umushyikirano unyurwamo? Mbese inzira ihuza umunyabyaha n'Imana kuri wowe ni nyabagendwa, cyangwa urabifata nk'ibisanzwe? Urabona turi mu gahenge, imirimo irakomeje, imishinga irakomeje, amatsinda bamwe bayagize nk'amadini, abantu bakuye amaso mu ijuru bayahanze ku bantu, ishungura ririmo rirabatembana. Bavandimwe, aya magambo ndagira ngo uyumve ngo nibakumira ngo umwijima warubagose, maze noneho ubabudikaho umeze nk'igicu cya rukokoma. Abamarayika b'Imana bavuye aho abo bantu bari bari, maze bajya gufasha bari bamaramaje basenga. Muvandimwe, mbese uri gufashwa nande? Ni abadayimoni cyangwa ni abamarayika b'Imana? Abantu bamaramaje, abantu bari muri uru ruhande baramaramaje, abantu bashikamye, abantu bafite kwizera gushikamye, abantu badahungabanywa n'inyigisho z'ibinyoma ziriho muri iki gihe, badahungabanywa n'imiraba, abantu bashikamye kuri Yesu, abantu batumbiriye ijuru, abantu basenga bagasenga na marira, binginga Imana ngo ibeze ikuri icyaha mu bugingo bwabo. Abo bantu bari gufashwa n'abamarayika. Ngarika abandi bantu bindeba, abumva rwose bagifite igihe kuri iyi si, ngabangaba b'umwijima warabagose. Ngabamarayika b'Imana bavuye aho abo bari bari, maze bajya gufasha bari bamaramaje basenga. Nabonye abamarayika b'Imana bihutira kujya gufasha abarwanishaga imbaraga zabo zose, bakirana n'abadayimoni kandi bagerageza kwirwanaho batabaza Imana, bafite kwihangana. Ariko abamarayika b'Imana basize abataragize icyo bakora na gito ngo birwaneho, maze sinongera kubabona. Muvandimwe, mbese ujya wirwanaho? Mbese ufite ibihe by'amasengesho? Mbese ujya ufata ibihe byo kwiyiriza ubusa? Mbese ujya usuzuma imibereho yawe? Mbese ujya utunganya ibidatunganye? Turi mu gihe gikomeye cy'ishungura kandi rifatanye n'irangira ry'imbabazi. Imbabazi zirimo zirabavaho. Niyo mpamvu ngiye kugusomera iki gihamya cya 357 mu gitabo cy'ibyaduka byo mu minsi y'imperuka. Ndagira ngo wumve aya magambo kandi uyiteho. Haranditse ngo imirongo yavuyemo abantu izuzuzwa n'abo Kristo yagaragaje nk'abaje mu isaha ya 10:11. Umwuka w'Imana arakorera mu mitima myinshi. Igihe cy'amateka arimbura y'Imana nicyo gihe cy'imbabazi ku bantu kuri ubu. Igihe cy'amateka arimbura y'Imana nicyo gihe cy'imbabazi. Hari abana y'amateka arimo akura mu murongo, ariko hari n'abandi bari kubona imbabazi. Ndagira ngo ukurikire iki gihamya cyumve ngo batabonye agahe. Subira inyuma gato. Igihe cy'amateka arimbura y'Imana nicyo gihe cy'imbabazi ku bantu kuri ubu. Batabonye agahe ko gusobanukirwa n'ukuri icyo ari cyo. Abantu batabonye agahe ko gusobanukirwa n'ukuri icyo ari cyo. Abo bantu bafite imbabazi, ariko abantu bamenye ukuri, ariko bakaba badakura ikibi mu bugingo. Abo bantu birimo birabarangiriraho. Tega amatwi wumve. Umwami azabareba n'amaso yuzuye impuhwe, umutima we w'imbabazi urakabakabwa, ukuboko kwe kuracyabarambukiye gukiza. Mu gihe urugi ruri gukingwa ku badashaka kwinjira, umubare munini w'abazemerwa n'uw'abantu bari kumva ukuri ku nshuro ya mbere muri iyi minsi iheruka.
aba bafite amahirwe abari kumva kuri kunshuro ya mbere nk'ibi bintu umva ndi kuvuga ukabusa nka uri kubyumva bwa mbere ushobora kwikubita imbere y'Imana ikakwakira ariko se wabyumvise uhereye muri COVID twakomeje kuvugiriza induru igishushanyo cy'inyamaswa warabyumvise ariko n'uyu munsi n'ufite aho uhagaze rimujya mu madini ubundi mu matsinda uri mu mihango ibyaha biracyajojota nta temperance urarya ukubonye urambara ukubonye uravuga ukubonye ibintu byose urabitwara ukubyumva shuti muvandimwe ndajya nkubwire ngo niba udafite aho uhagaze ishungura rigiye kugushyira ku ruhande ande shuti muvandimwe hagara ku rufatiro kuko ibi nabahanuzi barabihanuye aya magambo ngiye gusorezaho ndagira ngo yiteho Amose igice cya 9 turasoma ku murongo wa 9 muvandimwe huguka cyane kugira ngo wumve aya magambo ngiye gusorezaho Amose igice cya 9 umurongo wa 9 haranditse ngo kuko nzategeka kandi nzagosorera inzu ya Isiraeli mu moko yose nk'uko ingano zigosorwa ku ntara ntihagire ingano ntihagire n'imwe igwa hasi bavandimwe uyu muhanuzi yahanuye uburyo Imana izagosora Isiraeli nk'uko umuhinzi agosora ingano ntihagire igwa hasi niko Imana irimo iragosora twegereje ku musozo w'amateka y'isi igihe Yesu yari yegereye ku musozo w'urugendo rwe yabwiye Petero ishungura ryari ribategereje ryari rishyiriye ku kigeragezo bari bagiye guhura nacyo muri Luka igice cya 22 turasoma ku murongo wa 31 muvandimwe huguka cyane haranditse ngo kandi umwami Yesu aravuga ati Simoni Simoni dore Satani yabasabye ngabagosore nk'amasaka ariko weho ndakwingingiye ngo kwizera kwawe kudacogora nawe numara guhinduka ukomeze bagenzi bawe Yesu yabwiye Petero ati Petero dore Satani yabasabye ngabagosore ariko Petero numara guhinduka numara gukomera ukomeze bagenzi bawe ntabwo bagombaga kubyiyumvisha ikigeragezo kitaraza ariko ikigeragezo kigeze Yesu Kristo amaze gufatirwa igetsemani bamukubiseho ingoyi amaboko bayaboheye inyuma batangiye gukubita bamuciraho imyenda bakubita sikoropiyo yinjira mu nyama bashikwizanya n'inyama baraterura bamukubita hasi intumwa zose zakijwe n'amaguru yazo ndetse bamweguye bamujyanye mu nkiko ngo barengwagaze zirenguka zagendaga zirebaho bamunyujije aho amaraso yagiye atonyanga inzira yose yari amaraso umwana w'Imana bamujyanye nk'umwana w'intama bajyanye kubaga bamugejeje kwa Hana nta numwe mu bigishwa wegereye ahari Kristo yengeye mu muvure wenyine Kristo yarakubiswa arababazwa mu gihe bamuzomeraga bamushinze ibinyoma nta numwe wagombaga gutera hejuru ngo avuge ngo baramubeshyera nibura ngo haboneka abamuburana bose bari bumiwe ndetse bagiye kure barageragejwe hari icyo bari babuze bavandimwe bakumuvana kwa Hana bamujyana kwa Kayafa bose nta numwe wifuzaga kwegera hari mu gikari kwa Kayafa hinjiye Yohana na Petero gusa abandi bake bake binyuma y'urugi badashaka no kumenyekana yuko ari abigishwa be mu gihe Yesu yakubitwaga mu gihe Yesu bamukiragaho imyenda mu gihe bamushingaga amahwa mu mutwe Petero yamwihakanye inshuro eshatu ndetse Yesu yamubwiye akoresheje amaso amwibutsa ibyo yamubwiye arahindukira aramureba Petero arabisobanukirwa Petero asohotse agenda arira asubira i Getsemani muri ya maraso akomeza gutaka ababajwe cyane n'uburyo yihakanye umwami we nyamara ibi yari yarabibwiwe shuti muvandimwe imbere yacu hari ibihe bikomeye cyane ugiye kwihakana Yesu kutamuzi ugiye kwihakana uruhande urimo ugiye kwihakana bagenzi bawe ugiye guhinduka umugambanyi shuti muvandimwe ukeneye imbaraga
Nyamara intumwa zo zabonye amahirwe ya kabiri ku munsi wa Pentekote, wowe nta yandi mahirwe ufite, ahubwo urimo urashungurwa kuko ibintu twabibwiwe bitaraza. Yesu baramukurubana bamujyana kwa Pilato, intumwa zari zumiwe, bamuvana kwa Pilato bamujyana kwa Herode, barenga barenguka bamuvana kwa Herode bamugarura kwa Pilato. Ijoro ryose akubitwa, igitondo cyose akubitwa, bamukorera umusaraba, bamaze kumukatira urwo gupfa, bamujyana inyabihanga. Bari baraho ngaho bareba na nyina Marira, Mariya ari kubogoza amarira. Nyamara yegamije Yohana, nta n'umwe wabashaga kuvuga, nta n'umwe wabashaga kwigaragaza. Yesu Kristo aramanikwa hagati y'ibisambo, ibyiringiro by'abigishwa birayoyoka. N'igihe yari amaze guturika umutima, umutwe waguye mu gituza, Yesu Kristo bamurebaga nk'umurambo umanitse. Ntibatekerezaga uburyo uwo murambo uzavaho, kuko batashaka kwimenyekanisha, ku buryo batashakaga kuba banagaragaza yuko ari abigishwa be. Iyo Yesu ataza kuba yari ibikiye Nikodemu na Yosefu, abo yari yarabwirije ubutumwa ntibabwemera. Ariko babonye igihamya yababwiye, bamubonye amanitse, babona imbabazi z'Imana, basaba umurambo wa Yesu, bajya gushyingura Yesu. Abigishwa abavuga ko batamuhana bari bari hehe? Yesu baramushyingura, intumwa zisubira mu miryango yabo, abandi bakomeza gusenga. Shuti muvandimwe, ibihe tugezemo birakomeye. Nkuko Yesu yabibwiye abigishwa, nawe urimo urabibwirwa muri ubu butumwa bwa Mareka wa gatatu. Turi mu ishungura kandi rimwe riradutegura guhagarara ku rugamba. Ntabwo Imana izemera yuko inyamaswa n'igishushanyo cyayo bihangana n'abantu banduye. Bibiliya iravuga ngo ihabwa kurwanya abera ndetse no kubanesha. Igihe inyamaswa izaba igaragara ko yabanesheje, nibwo bazaba banesheje. Hubwo bazaba bari mu mashyamba, abandi bari muri gereza bicishijwe inzara. Ariko uwo mubabaro niko kunesha kwacu. Niyo mpamvu nta bwoba dufite, Imana iri mu ruhande rwacu. Reba niba nta kibazo ufitanye n'Imana. Imana igufashe, igukomereze mu buntu bwayo, kandi gwe kwita kuri iki cyigisho kuko kirakomeye cyane. Ndasaba Imana yo mu ijuru ngo igushoboze kureba ku musaraba, ngo umucyo w'ikaruvari uhishure intege nke zawe, ubugoryi bwawe, wongere wikubita imbere ya Yesu watura ibyaha byawe. Niba wumva hari icyo Mwuka warakoze ku bugingo bwa, reka dupfukame dufatanye isengesho. Urakoze Data wa twese, turagushimye muri iki gitondo, tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye ibi bihe bidasanzwe, tugushimiye ko watubwiye iby'iri shungura, kandi utubwira n'impamvu zizatera benshi gushungurwa. Hari ubumenyi butimbitse, hari uburangare no kudamarara, hari uko abantu badasenga, hari uko abantu ari abanenganenzi, hari uko abantu ntacyo bitayeho. Wavuze ko iyo mibereho n'ubwo bukristo uzabikura mu nzira muri uru rugamba ruheruka. Nyamara tubonye bafite kwizera gushikamye, tubonye abasengaga bamaramaje, tubonye abari batumbiriye ijuru, tubonye ababonye ubutabazi bw'abamarayika. Turashaka kuba mu ruhande rwawe, twakire mu biganza byawe. Reka imbaraga yawe imanukire imitima yacu, reka icyaha kirimburwe muri twe, reka tubeho rwose tugutunganiye. Mana turakwihaye, ukomeze ubane natwe. Reka umusaraba w'i Karuvari ukomeze kuba mu bitekerezo byacu, reka amaraso ya Kristo atwuhagire, reka buri wese agushikameho. Nubwo dutataniye mu isi, ndakwinginze Nyagasani, uvugane n'umutima wose utsinzwe uwutsindishirize, umutima ubabaye ubabarire. Turakwihaye, reka byose bibukushaka.